cyane pe sana ari ntabirenga sha ayo ndayari ndongeye ndariye pe sha umukobwa ashobora kuba afite n'amafaranga pe umuntu wikura inote nk'ingi y'akayindi ndongeye ndariye pe amafaranga make kandi anyafite kuri telefone gasubire njye gushaka ikindi kintu nacyo none se ugira telefone sha nta telefone ngira pe akiri telefone rero ndaza kuguhamagara kandi umfate ntacyo ndagerageza nyine ndabwo nanjye ntabwo nyikuraho ndagerageza ndebe nyine igihe umpamagarira wenda ntacyo wenda igihe navana umpamagaye wenda nta kibazo umpamagara bakamushaka kukubwira sawa urakoze cyane pe ariko mana ndi umunyamahirwe uyu muhanda na telefone nyiwukuyeho cyane ukureka ntegereza wenda wasanga agiye kunkuraho burundu n'imyaka 10 mu maze nteze amaboko hano mbona sira imodoka n'iy'abayobozi ra ntabwo banyikoze imodoka itabona ko imodoka n'imbaye mbonye telefone nshyashya mana none uyu muhanda ndawuvaho sinzongera kugaruka naba nshaka ka munani nabonye 1000 nkabona telefone yagura nk'icumi wasanga harimo na minwari kade nubwo ntazahira ariko ntacyo reka ntegereza amamagare Bravo. Meze bitese? Naribi. Kwicara. Nta kantu se? Nanjye nta kantu mfite ndi kujya guhiga boss ndebe ko ari cyo yandemeye. Ngaho nyaruko. Agi misozi yena ha. Ewe. Zahasanzira kabisa. burya naho uri. Hano cyahe. Cyane fresh kabisa. Ciao, imvura nyamaguru pe. Dore buri uvuye kuri mega kazi. Kakazi yavuyeho nyine ubu ngubu. Suko wanze guhinduka. Ibyo nakubwiye sibyo. Ntabwo kari akazi ni keza. Kandi nubwo urangije ujutse ureba sibyo. Ubona igihombo ufite ahubwo hari agatekerezo ndari mfite. Cyaranga ringira akamaro kabisa. Cyaranga kubwira. Ari bikwicara nta kibazo. Ko ningira akamaro. Nta kibazo. Waransereje ngo akazi kanjye ngo mu rugo ngo bafite imitungo myinshi ngo bagakwiye kundemera. Nazo sibyo nyine ibyo nakubwiye sibyo. Nose ko ari ibyaho ni ibyacu. Ngo ufite angahe nyine mubwire none. Jewe cyagiye nagize agatekerezo. Ubwo navuga ati washinga akantu k'akaresitora nikazaduha amafaranga. Shaka ya dope. Kayaduha. Twaniteza imbere muri internship twize. Kaduha akazi none nagiraga ngo umfashije iki nk'umuntu wawe. Icyo nagufasha. Urabizi n'agatekerezo nakaguhaye mbere yuko wava muri biriya bintu byo kujya wirwa uhingira iwanyu. Wanyu urabizi yuko rero iwanyu abari iby'iwanyu n'ubundi baragushimira ariko nta n'ikintu baguhereza nibo babisarura. Icyiza rero nuko twagomba kwihangira imirimo natwe tukaziteza imbere. Hungu wewe wagize amahirwe wabonye amafaranga ariko njyewe senkane nato ejo bundi nahise nyogoshesha ubwanwa ntubibona. None rero nandi nahise nitorera n'ibifime mu muhanda nimugoroba imvura yaguye niba ari abantu babitaye simbizi. Noneho rero urabona cyagihe wansangaga ndi muri kakazi wa mugoroba cyagiye nungutse agatekerezo
ariko hano ndi kumva ari n'izuba sibyo nawe nibyo ngiye kukubwira ngo ino tujye hano tubanze turebe yuko twamena abiri. igitekerezo nari mfite cyo gucuruza sibyo ndashaka gushinga akaresitora hariya haruguru nimba hari icyo wamfasha rero nk'umuntu wanjye mwizeye w'inshuti yanjye ukamfasha tugakorera hamwe. Ariko si igihe nari narahereye nkubwira kandi amagambo yawe urayahorana ubu ngubu ni nka bya bindi nkamureke n'igendere ntabwo ari bya bindi uzabitekerezaho niba ari ukuri koko uzambwire reka mubwire uretse kugenda mba wicaye gato mubwire sibyo wowe uravuga ati ngo uzabona akazi ka leta none se ninde uzaguha akazi ka leta umeze umeze ariko se niba naratwese nkari nkiyogoshesha ubwanwa ngatora fime none se ubwo uri kumva ntazabona nde uzagenda nutinda kukabona uzanyina ngukenera mwiki kandi ninyishinga uzaza kunsaba akazi oya ntako nzagusaba kandi nunsaba akazi ntako nzaguha umenye ko iby'isi ari amabanga ibintu byose mubwiye abitera amashoti ariko reka mwihorere wenda hari igitekerezo cyanjye ntazanye ngikore nazaza kunsaba akazi ngewe nk'umuntu w'inshuti yanjye nzamubwira ati igihe nakugishaga inama warabyanze mubwire ko akajyama nako igihe nahereye nkigisha buri munsi agase buriya mwarimu wamwigishaga buriya yarafatagara biriya bintu reka ntabwo ari byo umuntu njyewe rero akazi ka leta ntazakabona nzabireka ubwo ngubwo nta nibyo bizinesi ziba zazigumanira nawe reka mbireke nigendere ntitangire kujya imbangamira rero iyi nkweto